Nongeye kuguha ikaze kuri Jean Paul TV Show. Nimba wakanze subscribe, tuzajya tubana buri munsi. Nimba utari wakanda subscribe, nicyo gihe ngo ikande tujye tubana buri munsi. Nk'ibisanzwe, hano uzajya uhasanga ibyegeranyo bidasanzwe. Uyu munsi wa none tugiye kureba ku nyubako ituwe n'abantu benshi cyane ku isi. Ni inzu y'amagorofa manini cyane, iherereye mu Burusiya, niyo yaciye agahigo ko guturwa n'abantu benshi cyane ku isi bagera ku 20,000. Irimo ibyumba 3708, aho kwinjira no gusohoka 35, harimo na elevator hamwe na etaje 25 zigerekeranije. Iyi nzu y'amagorofa y'akataraboneka iherereye hafi y'umujyi wa Saint Petersburg mu gihugu cy'Uburusiya. Kugeza ubu niyo nyubako ku isi ituwe n'abantu benshi cyane kuva muri 2015. Imiryango yo kubamo myinshi irimo icyumba kimwe cyangwa bibiri, kandi hari impuzandengo y'ibyumba bigera kuri bine kugeza kuri bitandatu kuri buri gorofa. Igorofa rya mbere ryuzuye rikodeshwa mu bucuruzi bworohereza abantu bayituyemo, kandi bigatuma ikibanza kimera nk'umujyi wacyo, kuko abahatuye nibo bahahira. Bafitemo ibiro byo gukoreramo, resitora, ibyumba birebwamo filimi, ahakorerwa siporo, ku buryo abahatuye ibyo bakenera byinshi babibona batiriwe bajya ahandi. Harimo amaduka arindwi y'ibiribwa, ahacururizwa imyambaro, salo eshatu z'ubwiza, ishuri ryigenga, ahacururizwa ikawa henshi hamwe n'iposita. Byongeyeho kandi, abahatuye bigeze kumara igice cy'umwaka batahava kubera iyi nyubako ifite ibyo bakeneye byose. Ibyo byabaye ubwo icyorezo cya COVID-19 cyari cyugarije isi. Abahatuye muri iyi nyubako byaraboroheraga kuko ibyo bakeneraga byari hafi yabo, bityo guma mu rugo isa nkaho itabagezeho. Bivugwa cyane ko nta guhungabana cyangwa urusaku biharanga, kuko inkuta aba ari ndende cyane hagati y'amagorofa. Umwe mu bahatuye yavuze ko we n'umuryango we bahamaze imyaka 8 bahatuye. Avuga ko ari ahantu heza ho gutura kandi horohera benshi bitewe n'uko ubuzima bwaho bworoshye, byongeye kandi ngo umutekano waho urizewe. Undi uhatuye yavuze ko iyi nyubako, nubwo ituyemo n'abantu benshi, ko yaje ari igisubizo, kuko amazu yo hagati y'umujyi wa St Petersburg, ati amazu yaho yari ashaje kandi ahenze cyane. Iyi nyubako rero yaje iborohereza mu gutura ahantu heza kandi h'igiciro kitari hejuru. Ariko ngo nubwo ibyo byose bimeze neza, ariko amacumbi atuyemo ibihumbi by'abaturage azana ibibazo, nk'umuturage umwe uvuga ko imirongo ikora kuri elevator buri mugoroba itanu imiki biteza akavuyo. Nubwo bimeze bityo ariko, abaturage bavuga ko bakunda gutura muri iyi nyubako kubera ko ibyo bakeneye byose barabibona muri iyi nzu y'amagorofa. Ngibyo iby'iyo nzu ya mbere ituwe n'abantu benshi cyane ku isi. Njye wakugezagaho kino cyegeranyo nitwa Jean Paul TV Show. Nimba ari ubwa mbere ubonye ino video, ntugende udakanze subscribe, tujye tubana buri munsi. Kandi nimba wakunze ino video, ntugende udakanze like, ujye muri comment wandikemo icyo twazakubwiraho ubutaha. Kandi nimba ubikunze zo gukora share. Bye bye, ndabakunda cyane.